Mana yangu, uranze wigize inkoko ngo ntiwaruka. Kuruka ko ntaruka, narariye. Amafaranga yawe yagiye mu kubyara ku mudamu. Ni ukuvuga ngo ubu nayishyuje, wayishyuza abaganga bamubyaje, kuko niho nayishyuye. Kandi ikindi, none se amakani uranga utazabyara? Ntabwo uzabyara. Nzabyara. Uzabyara. Ubundi se nujya burya kubyara n'iki ngenza abana? Yakwishyura, nujya kubyara nzayakwishyura. Ubundi ari amafaranga agomba gusirikira mu mbyaro. Ubyara nyagu ubyara uyama. Niyo circulation ari amafaranga buriya niyo Imana yayageneye. Naho ubundi ibintu byo kuza ku bantu. Ubundi uri umudije, uri umuki, ukora ibiki? I could have killed a lot. Byatuma 50,000 Wumva nkora byanjye- iki? Wumva nkora iki? 50,000 uranze urabihejeje da. Yaba numva uri nk'umudije. Shamenya ubaninga ku muhanda pe. Banza wumve. Tuvugisha ukuri, nza kuyakwishyuza nari nateze moto ya bine bibiri bibiri aller-retour. Urumva? Yego. Uyanyohereza bara urabizi wayamaye kuri phone barakase. Nza kukwishyuza mu muhanda utuntu nari urumva kiri 50. Wo ni ukuvuga mu mutwe wawe urabara 50. None Ha, reka. Yamaye ngahise gushatse kumbwira ko naryo cupa nguri uri kurinyishyuza. Ni 38,000 niyo nzakwishyuza. Naryo waribariyemo rero rya cupa, ubwo naryo waribariyemo nyine. Ntabwo nabibariyemo, umuntu usengereye ntabwo naba ndi imbwa. Sawa rero, barambwiye ngo ugenda mu mvura gusa, niyo mpamvu nemere nkayitwikira. Urama yanjye ntabwo uyampa. Ayawe ndayaguha, nzayagwa nayabonye. Uzayama ugiye kubyara nanone. Urumva nzayagwa wowe ugiye Ariko kubyara. shawe. Nibwo nzayagwa. Njye naracuze rero, ayanjye nutayama. Wacuze nta n'umwe ufite se? Utangiye no kunyinjira se, abana mfite urabazi? Mwana ufite abo wemera Nabo nta n'umwe. nabo nabyaye mu gasozi si uburabazi? Wabyumvise? Ubundi kwishyura n'umuntu ubyara mu gasozi nimwe mugenda muteza leta. None niyo mpamvu mukabyara abana mukabihaka. None Nabyo no kukwambura biri mu biti, kuko ayo mafaranga urumva uyakoresha ushuka abandi bantu ukabatera amata. Yego. Makanye noneho reka Bivuze rero tubifateho ko wanze umwanzuro. kuruka. Oya, reka tubifateho umwanzuro, sibyo? Reka njye mbifateho umwanzuro. Njyewe reka buri gihe uko nzajya mbona make njye nyaguha, urumva? Ariko ubwo kubera ko iyi minsi mikuru igiye kuzamo, urumva nta mafaranga naguha muri iyi minsi mikuru, nazarya iki? Iyi minsi mikuru reka ivemo, wenda tubare katwumve. Iminsi mikuru ivemo, havemo Saint Valentin, urumva, havemo umunsi w'abagore, kubona umudamu wanjye mba nkwiye kumwitaho. Urumva? Haveho wenda na Noheli yindi y'undi mwaka, wenda turebe muri bonane, kuko bonane wo nta nubwo nyemera.